Iyo bazanye ibuye ngo ni igiheko, usanga ari ibuye nyine. Uzanye ibihuru ni ibihuru, uzanye imisatsi ni imisatsi. Ariko rero kubera intumwa z'ibinyoma, abantu biyita intumwa, nka kurya ijambo ry'Imana rivuga ngo kandi ari ab'isinagogi ya Satani, intumwa z'ibinyoma nizo zigenda zibesha ngo ibiheko birakora. Ariko twasanze ibiheko ni ibigirwamana, ni nka Dagoni, ni nka Baali, ni nka Ashera. Uko Ashera itumva niko Dagoni itumva, niko n'igiheko kitumva. Ubu rero tufata umugambi wo kuzasakaza ubutumwa hose mu turere twose, tukabamenyesha ko aya makimbirane ari muri aka karere. Hari abantu bagenda bakorogana kenshi, bagirana ibibazo biva kuri ibyo bibazo. Turabasuhuje inshuti bavandimwe mudukurikiye. Njyewe nitwa Nkurunziza, ntuye mu Minembwe aho bita ku Kiziba. Twakoze ubushakashatsi ku bintu bijyanye n'amakimbirane abera muri aka karere yegamiye ibintu by'amarozi, hanyuma tuza kubasangamo ibintu by'ubujiji bikomeye, ariko dufata ingamba zihamye zo kuzaca ubu bujiji bwegamiye ibintu by'amarozi. Ni ukuvuga ngo twasanze icyo bita uburozi, uburozi ni maji. Hanyuma dusanga bano babyeyi bacu, abasaza n'abakecuru, nta maji bagira. Abarozi ni ba majisi. Iwacu muzi ko nta aho amasoko, aho ibintu byose bikorerwa, nta hantu usanga amaji. Ni ukuvuga ngo muri make uburozi muri aka karere twasanze nta burozi buhaba. Ikiba muri aka karere nico bita ibiheko. Ibiheko nabyo twabikozeho ubushakashatsi, dusanga ibiheko ni ibigirwamana. Umuzungu yakoraga ikigirwamana, agatema igiti akakibareza amaso, akakibareza amaguru, ariko rero akakibareza amaso atabona, amaboko adakora, amaguru atagenda. Ariko kubera ko akarere twari dutuyemo ari ak'injiji zitazi kwandika, ibo bakoraga ibigirwamana bidafite amaso, bidafite amaguru, aribyo bita ibiheko. Umuntu akazana ibuye. Mu tundi turere iyo wazanaga ibuye bararicuraga bakaricuramo ikigirwamana gifite amaso, ariko muri aka karere dusanga iyo bazanye ibuye ngo ni igiheko, usanga ari ibuye nyine. Uzanye ibihuru ni ibihuru, uzanye imisatsi ni imisatsi. Ariko rero kubera intumwa z'ibinyoma, abantu biyita intumwa, nka kurya ijambo ry'Imana rivuga ngo kandi ari ab'isinagogi ya Satani, intumwa z'ibinyoma nizo zigenda zibesha ngo ibiheko birakora. Ariko twasanze ibiheko ni ibigirwamana, ni nka Dagoni, ni nka Baali, ni nka Ashera. Uko Ashera itumva niko Dagoni itumva, niko n'igiheko kitumva. Ubu rero tufata umugambi wo kuzasakaza ubutumwa hose mu turere twose, tukabamenyesha ko aya makimbirane ari muri aka karere. Hari abantu bagenda bakorogana kenshi, bagirana ibibazo biva kuri ibyo bibazo, ariko twasanze ibiheko bitazabyumva, bitazabigenda, bitazabikora, woba umurimo mubi cyangwa se mwiza. Tukaba turarikiye abadukurikiye mumaze kumva ubu butumwa ngo muze dufatikanye dutsembeho aya makimbirane, ntazongere kuvugwa, ntazongere kumvikana. Akarere k'iwacu abantu barakijijwe, bamenye Imana yo mu ijuru, bavuye mu by'ibigirwamana, imandwa yarashize. Ariko rero ano makuru y'ibiheko tuzi ko ari ibigirwamana by'abaturanyi, n'ubu baracabijana ku rugamba. Ariko tubatangarije ko ufite igiheko, nimba ufite ikirato cya bote, uyu munsi ubimenye ko ari bote. Nimba ariyo waguze ngo ni igiheko, nimba waraguze isashe, ugenda umenye ngo ni isashe waguze. Niba waraguze umwivuri ngo ni igiheko, uyu munsi umenye ngo ni umwivuri. Nimba waraguze amavuta ugende uyisige, nimba ari ayo kwisiga. Uyu munsi tubatangarije ko ibiheko ntibizabibona, ntibizabyumva, ntibizabikora umurimo mubi cyangwa se mwiza. Ikindi nanone hariho amakuru menshi agenda yumvikana muri aka karere, abantu bagatuka akarere ngo amasumu. Isumu turabizi ko ihaba, ariko rero aka karere ka Minembwe katewemo n'ikintu bita ngo ni magendu. Izo za magendu, umuntu azana agakopo k'iyasho akabwira umuntu urwaye ngo naciremo, akamubesha ngo yamupimye, ngo yamubonyemo isumu. Ayo niyo makuru yasebeje akarere. Akarere kasebejwe n'amakuru y'ibiheko, gasebwa n'amakuru akomoka kuri za magendu ziri muri aka karere. Rero tukaba turarikire abantu bajijutse kugira ngo baze twifatikanye, duhuze amaboko, duce za magendu zigira abavuzi, zigira abantu bapima isumu kandi badafite ubwo bushobozi bwo kuyipima, duce na za magendu ziba mu rusengero, za magendu z'abantu biyita abahanuzi kandi ari magendu. Ibyo nabyo tubice, turema akarere keza kazubaha Imana, kagakora ibintu byiza. Murakoze, mugira amahoro. Naho.